ni ku nshuro ya mbere perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo avuze ku masezerano y'amahoro cyangwa se ibiganiro byatangijwe i Doha ndetse ni Washington DC, by'umwihariko yibanze cyane ku masezerano y'amahame niko yiswe na amasezerano ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'igihugu cy'u Rwanda. Ni ikiganiro kirekire cyamaze amasaha menshi, niyo mpamvu byabaye ngombwa ko nza gukatamo uduce duto cyane, ndaza kwifashisha agace ka perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ubwo yasubizaga rero umunyamakuru wari umajije ku masezerano yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Doha. Hanyuma ndaza no gufata agace gato cyane ku munyamakuru abaza Omaro Sisoko Imbalo, kuri ubu yamaze kugera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni nyuma yo kuva i Burundi mu Rwanda niho yakomereje. Bamubajije rero nawe ku bijyanye n'icyo yakora kugira cyangwa se icyo yifuriza igihugu cy'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nawe aza gusubiza. Nibyo rero nibyo nza kugarukaho muri iyi nkuru yacu. Reba hasi handitse subscribe, ni amakuru atandukanye uzajya ukomeza kubona ku gihe. Nkakwibutsa ko amakuru yose tukugezaho ni amakuru by'ukuri kandi ni amakuru abashingiye ku bimenyetso bifatika by'ukuri. Rero natinze manze mere ko bwace gato cyane ka Tshisekedi, ni umunyamakuru wamubajije ku bijyanye n'amasezerano ya Qatar ndetse n'amasezerano ya Washington, amubaza niba atari kwisubira cyangwa se niba abona neza ko noneho bizatanga icyizere. Mvuko perezida Antoine Tshisekedi Chilombo yamusubije. Alors à propos de cette déclaration de principe, vous le dites, c'est une déclaration de principe, c'est vrai, c'est un pas dans la bonne direction, la direction que j'ai toujours souhaité imprimer dans mon pays. Et cet engagement, je l'ai pris devant mon peuple et je le tiendrai jusqu'au bout. Je ramènerai la paix, mais la paix véritable et définitive. Après ce que vous êtes en train de voir, il n'y aura plus de problème d'instabilité en République démocratique du Congo. Ça, c'est mon vœu et mon serment à la fois. Et je n'en dirai pas plus, vous comprendrez pourquoi. Parce que, évidemment, je respecte les initiatives prises par nos partenaires. Je vous donne simplement rendez-vous le jour où cette paix deviendra. Iyi nyandiko iragaragaza rwose icyerekezo kandi ndabizi ko ariko bimeze uko byagenda kose. Ni intambwe nziza twateye igana ku cyerekezo murashakira igihugu cyanjye cyiza cya RDC. Iri ni isezerano njyewe mbahaye kandi naritanze imbere y'abaturage banjye, kandi ndababwiza ukuri ko nzayasohoza. Ntabwo noneho nzongera nsubira inyuma uko byagenda kose. Ni isezerano mbahaye rizagerwaho. Nzazana amahoro mu gihugu cyanjye kandi ndashaka kubazanira amahoro ya nyayo arambye adasubira inyuma, bitandukanye n'ibyagiye bibaho mu bihe byasize. Nyuma y'ibyo rero muri kubona rero muri iyi minsi cyangwa se turimo kunyuramo ubu ngubu, ntabwo nshidikanya ko rwose ikibazo cy'umutekano igihe kizaba cyangwa se ikibazo kizakomeza kugaruka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo nibyo nifuza kandi ndababwiza ukuri, ngomba kuzashyira mu bikorwa isezerano ryanjye nahaye abaturage banjye. Ntabwo nifuza byinshi mu by'ukuri bijyanye n'aya masezerano, niyo mpamvu nizera ko hazashyirwa mu bikorwa. Ntabwo navuga byinshi birenze ibyo, murabisobanukiwe vuba cyane kuko muzabona inzira cyangwa se muzabona impamvu turimo kubaha izi ngamba zafashwe n'abafatanyabikorwa bacu. Ariko ndabaha isezerano kuko by'ukuri muzabona rwose munsi wa nyawo amahoro azagerwaho, ko ibindi kubibwira ari impamo. Murakoze cyane. Je ramènerai la paix, mais la paix véritable et définitive. Après ce que vous êtes en train de voir, il n'y aura plus de problème d'instabilité en République démocratique du Congo. Ça, c'est mon vœu et mon serment à la fois. Et je n'en dirai pas plus, vous comprendrez pourquoi. Parce que, évidemment, je respecte les initiatives prises par nos partenaires. Je vous donne simplement rendez-vous le jour où cette paix deviendra réalité. Voilà, je vous remercie. Excellence,
kuri ubu rero nk'uko bigaragara ni perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo noneho urimo kwiyizera neza ko iyi nzira y'ibiganiro no kuganira na Washington ko aribyo byonyine bizazana amahoro arambye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ati ntabwo rwose nifuza gutesha agaciro cyangwa se gusuzugura abafatanyabikorwa bacu, kandi ndakomeza kububaha ndetse ndizera ko iyi nzira ko ariyo izatugera ku mahoro n'ubwiyunge, kandi ndabaha isezerano by'ukuri ko muzabibona vuba cyane ubwo aya mahoro azaba amaze kuba impamo. Bigaragara neza ko noneho Tshisekedi Tshilombo nta yindi nzira ikiri mu mutwe we, icyo ashize imbere ni inzira z'ibiganiro, ndetse arashaka kugaragaza ko yubashye cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Katari barimo kunga impande zishyamiranye kuri ubu ngubu. Hanyuma rero nabigarutseho ntangiriye inkuru Sisoko Embaló nawe kuri ubu ngubu ari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri icyo kiganiro n'abanyamakuru birumvikana ko bababajije ibibazo bitandukanye, uretse ko bari kwibanda ku bijyanye n'umubano w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nawe rero nahisemo kubagezaho kano gace gato cyane ubwo yasubizaga umunyamakuru wari umaze uruhare rwe cyangwa se icyo yifuriza impande zombi, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Concernant la situation entre les deux pays que moi j'ai dit toujours, les pays frères. Moi, en tant que frère, les seules choses qu'on peut apporter, c'est d'avoir la paix entre les deux pays. Parce que n'oublie pas que nous sommes des Africains. On dit toujours que des voisins, c'est des frères. Et pour cela que je pense que si tous les deux parties s'engagent vraiment dans ce de fait, ça c'est très important. Hier, effectivement, j'étais avec le président Kagame. On a beaucoup discuté pour voir comment on pourra trouver la paix. Noneho ni ku bijyanye n'umubano uri hagati y'ibihugu byombi. Ibyo nabivuze kenshi, ibi ni ibihugu by'abavandimwe. Ngewe ubwanjye n'umuvandimwe wanjye Tshisekedi cy'ingenzi, icyo nshobora kumugira inama cyangwa se nkaba natangaho uruhare rwanjye mu gushimangira amahoro hagati y'ibihugu byombi, u Rwanda na RDC. Kandi ntitwibagirwe ko twese turi Abanyafurika, twese tuzi ko umuturanyi aba ari umuvandimwe. Niyo mpamvu nemeza ko igihe impande zombi zafashe umwanzuro wo kwiyemeza mu by'ukuri gushyira imbere amahoro, ibyo rero byaba ari ikintu gikomeye cyane. Ejo hashize mu by'ukuri hagomba kusigana inyuma rero, kuko rero ngewe ku munsi w'ejo nari ndi kumwe na Perezida Kagame, twajyanye ibiganiro byimbitse ku byo twashaka inzira yo kugarura amahoro hagati ye n'umuvandimwe Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Uyu ni umuvandimwe wacu, ndetse rero no kuri Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo twajyanye ibiganiro bihagije. Ariko nk'uko mubizi, sishinzwe gutanga ngewe ubuhuza. Icyo ngewe nashoboraga gutanga cyangwa se kujyaho inama n'ibijyanye n'ubucuti mfitanye n'abavandimwe banjye, kugira ngo turebe uko amahoro yaboneka hagati y'ibihugu byombi. Ibyo ni ingenzi cyane. Rero ni twese tuzi ko amahoro ari ngombwa. Muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni igihugu gifite uruhare mu guteza imbere akarere ndetse n'umugabane wose wa Afurika. Niyo mpamvu rero twifuza ko ikibazo cyarangira vuba bidatinze, n'inyuma Abanyekongo kuri ubu ngubu bakibanda noneho mu iterambere ry'igihugu cyabo. Entre notre frère Félix et avec président Félix aussi, on a beaucoup discuté. Mais comme vous le savez, je ne suis pas chargé pour faire la médiation entre les deux. Les seules choses que je peux apporter, c'est mon amitié. C'est mon amitié de voir comment on peut trouver la paix entre les deux pays. Ça, c'est très important. On sait avec la paix en République démocratique du Congo, c'est un pays locomotive de la sous-région et l'Afrique aussi. Et c'est pour cela qu'on souhaite incessamment cette situation. Et puis aussi que les Congolais se mobilisent pour le développement du Congo. nawe ni perezida wa Guinea Bissau kuri ubu ari mu ruzinduko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nayo yongeye guhamya ko ashyize imbere ko abavandimwe babiri, ndi kuvuga perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mbere y'uko ibibazo bibaho yongeye kugaragaza ko ashyigikiye rwose urugendo rw'amahoro n'ubwiyunge
urugendo kuri ubu ngubu rushyigikiwe cyane n'ibihugu karabutaka birimo Qatar, uburasirazuba bwo hagati, uburengerazuba bw'isi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Murabivugaho iki? Iyi mvugo ya Perezida Antoine Tshisekedi Chilombo murabivugaho iki? Muravuga iki ku bijyanye n'uyu Sisoko Imbaro uzengurutse ibihugu byo mu karere nk'u Rwanda na RDC akaza gutangazamo amagambo? Ibitekerezo byanyu aho hasi.